gusenga gufite ubwiru bwako gusenga. La prière a ses propres mystères. Gusenga gufite ubwiru bwako. Niyo mpamvu rero abantu benshi ntabwo bapersevera mu masengesho cyane, ntabwo basenga igihe gito bagahita babivamo, kubera ko ntibatahura gusenga icyo ari cyo. Bumva gusa gusenga, ariko gusenga gufite ubwiru bwabyo. La foi ses propres mystères. Nanjye dushaka kureba uyu munsi. Niyo mpamvu uza kubona impamvu amasengesho ntabwo ari benshi bayashishikariramo. Donc gusenga nk'uko Bibiliya bivuga, ntabwo ari benshi bashishikara bakagira determination, bakagira kumaramaza mu gusenga. Amasengesho yabo ari kuri ritme y'ubuzima bwawe. Uvuga ngo iyo mbonye umwanya nasenga, nawe ubonye sinasenga. Ni ukuvuga ngo amasengesho ahinduka ikintu kiri secondaire, cyangwa no kuri bamwe ukaba facultatif. Ashobora gusenga nyo ntasenge. Impamvu rero tuza kuyibona, impamvu bimeze gutyo, ni kubera ko amasengesho afite ubwiru bwayo, nibyo dushaka kureba. Nanditse ngo la prière et ses mystères. Voilà, la prière et ses mystères. Uwo ni umutwe ijambo ry'ubutuyobora amasengesho. Ugusenga n'ubwiru bwako. Dusome Zaburi ya 65 umurongo wa 2 na 3. Wanze mwandike umutwe hariya bawumenye. Avec confiance, ô Dieu, on te louera dans Sion et on accomplira les vœux qu'on t'a fait. Ô toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Tous les hommes viendront à toi. Mana Isiyoni bagushimisha kuguturiza, ni wowe bazahigura umuhigo. Ni wowe wumva ibyo usabwa. Abantu bose bazajya aho uri. Gukiranirwa kwinshi kuranesheje, ibicumuro byacu uzabitwikira. Urumva mu Kinyarwanda ntabwo bijyanye, ariko ijambo dushaka ni iri jambo riri hombi. Hano muri Gifaransa ya Louis II ni ô toi qui écoutes la prière. Hano ni umurongo wa 2. Ni wowe wumva ibyo usabwa, ni wowe wumva amasengesho. Tous les hommes viendront à toi. Abantu bose bazajya aho uri. Mufate iryo jambo. Hano mu Kinyarwanda riri ku murongo wa 2. Ariko ijambo dushaka ni iryo. Wowe wumva amasengesho, ari ngo wowe wumva bisabwa. Abantu bose bazaza aho uri. Mana Isiyoni bagushimisha kuguturiza, ni wowe bazahungira, ni wowe bazahigura umuhigo. Ni wowe wumva ibyo usabwa. Abantu bose bazajya aho uri. Gukiranirwa kwinshi. Ni wowe wumva amasengesho. Hariya ngo ibyo usabwa muwasimbuza amasengesho. Ni wowe wumva amasengesho. Kubw'iyo mpamvu abantu bazaza aho uri. Niryo jambo nyamukuru turi buhagarare munsi. Dawidi aravuga ko Imana ni Imana yumva amasengesho. Ngo niyo mpamvu abantu bazayigana, bazajya aho iri.
nimba rero nta bantu benshi bagana imana mu buryo bwo gusenga, nuko bataramenya n'amasengesho ubwayo icyo ari cyo. Kuko abantu bamenye ngo hari ikigo runaka gitanga imfashanyo ku bantu b'ingeri zose, kigafinansa n'imishinga ariyo yose, byagenda gute? Hari uwasigara? Sibyo se? Exactement nibyo Dawidi avuga hano. Wayibise? Ngo Mana, ngo ni wowe usubiza amasengesho, ngo niyo mpamvu abantu bazaza aho uri. Nyumva? Ngo abantu, ahubwo bavuze ngo abantu bose bazajya aho uri. Abantu bose. Ngo tous les hommes viendront à toi. Kubera ko abantu bose bazajya aho Imana Dawidi avuga, bazajya aho iri, bazayisanga. Ngo kuko isubiza amasengesho. Murabyo? None se uyu munsi turabona abantu bose bajya aho iri? Cyangwa mu yandi magambo, murabona abantu benshi bashaka Imana mu buryo gusenga? Simvuga ibiterane. None se kubera iki? Kuko ntibaramenya amasengesho icyo ari cyo. Uyu Dawidi uyavuga arayazi. Arazi ko Imana isubiza amasengesho. Dore abantu barasenga, agasenga ukwezi, nimba yatinze hanyuma mu nyuma akabivamo, ubundi agasenga iminsi 2 akabivamo, ubundi agasenga icyumweru akabivamo. Ariko abantu bakomeza sur la durée, bakomeza igihe kirambye mu masengesho, kabone nubwo batabona Imana ibasubiza ako kanya, ntabwo ari benshi. Kuko ntabwo baramenya yuko amasengesho ubwayo afite ubwiru tukwiye kumenya. Uyu Dawidi aravuga ngo Mana, ni wowe usubiza amasengesho, ngo ni wowe wumva ibyo usabwa. Ni wowe wumva ibyo usabwa. Kuko ibigirwamana ntago byumva. Abasenga ibigirwamana ntago ibyo bigirwamana bibumva. Kuko bifite amatwi ntibyumva, bifite amaso ntibireba, bifite amaboko ntago bikora. Ariko ngo ni wowe wumva ibyo usabwa. Nimba Imana yumva ibyo isabwa, nimba Imana yumva amasengesho, kuko atari abantu benshi bayigana, aho niho hari ikibazo rero. Abantu bashakisha ibisubizo ahandi mu bibazo bafite. Kuza imbere y'Imana ugasenga Imana, ukavugana nayo, ubona ko ari ni perte de temps, no guta umwanya. Ahubwo umuntu ashima kwirukira, iyo byamunaniye ashima kwirukira abantu nkawe abashaka mu bisubizo. Biratworohera kwizera ibyo tubona n'amaso yacu, aho kwiringira Imana tutabona. Nashaka ahantu tuhatindeho gato. Ngo Mana, ni wowe wumva ibyo usabwa. Mu ijambo rimwe, ni wowe wumva amasengesho. Ngo niyo mpamvu ngo abantu bose bazaza aho uri. Ariko iyo turebye usanga ntabwo ari benshi bajya aho iri, ntabwo ari benshi bashaka Yesu. Ese ibibazo byabo byarakemutse? Ahubwo byabaye byinshi, kuko isi badashaka Imana. Kubera ko amasengesho ubwayo ntabwo barumva icyo ari cyo, ntabwo barayasobanurirwa. Niyo mpamvu navuze ni hari ubwiru. Amasengesho nayo afite ubwiru bwayo. Iyo jambo ubwiru twarasobanuye inshuro nyinshi. Ubwiru si ukuvuga ngo ni ibintu utamenya. Ubwiru ni ibimenywa n'abantu, amen, babwinjijwemo, babwinjiyemo. Mu Kigiriki mysterion, mystère, ni ukuvuga ngo ce sont des choses
qui ne sont connus que par les seuls initiés. Ni abantu gusa babashije kwinjira muri ibyo kugira ngo bisobanukirwe. Abari hanze yabyo ntabwo babyumva. Iyo birivuga ngo reka bamenere ibanga, nibyo ibivuga. Yaba izamuka ry'itorero ngo ni ibanga, guhindurwa kw'abategereje Yesu mu kanya ko guhumbya nabyo ni ubwiru ngo ni ibanga. L'église c'est un mystère. Ngo hari ubwiru bwo gukiranirwa, ubwiru bwo kugomera Imana, nabo ngo ni ubwiru. Ari ibintu byinshi rero abantu badashobora kumenya kuko nta n'umwanya babiha. Ntabwo ushobora kwinjira mu bwiru ngo usobanukirwe nta mwanya uha ibyo ushaka kumenya. Nashaka dufate iminota 5 tutekereze kuri aya magambo ya Dawidi, kuko aya niyo ashamikiye ibyo tuza kuvuga byose. Mana ni wowe wumva ibyo usabwa. Mu ijambo rimwe ni wowe wumva amasengesho. Noneho ngo niyo mpamvu abantu bose bazaza aho uri. Niko bimeze se? None se nashaka nawe utekereze kubera iki uyu avuga hano ni umwami Dawidi. Ibyo avuga arabizi. Ko Dawidi yavuganaga n'Imana, Imana ikamusubiza. Ariho arahamiriza hano ubuzima yabayemo. None muri realite yacu twebwe uyu munsi, ese aya magambo turayabona? Ngo Mana ni wowe wumva ibyo usabwa, ni wowe wumva amasengesho. Ni wowe wumva amasengesho. Ngo abantu bose bazajya aho uri. Bose bazajya aho uri. Amen. Batazi ko ibyo bakeneye bifite, nuko bazi ko Imana ibifite. None se ibibazo by'abantu kuki bahitamo kujya kwirwanira cyangwa bakajya gushaka ubufasha ku bantu iyo bo yabananiye? Kandi Imana hano Dawidi ayihamiriza yuko ari Imana yumva ibyisabwa, kandi ngo abantu bose babishuriwe niyo bagana. Wabibise? Abantu bose babishuriwe niyo bagana Imana. Ariko none turebye no mu nzu y'Imana ntabyo tubona. Wabibise? Umuntu ashobora kwihitiramo kwiryamira niba atagiye ku kazi, ahubwo ngo ajye imbere y'Imana. Umuntu ashobora kwishimira kwitembera muri quartier nimba nabindi akora aho kugana Imana. Umuntu ashobora kwishimira kujya gutera inkuru n'inshuti ye aho kugira ngo avugane na Yesu. Umuntu ashobora kwishimira kuguma kuri internet cyangwa imbere ya televiziyo aho kugira ngo avugane n'Imana. Nuvuga ngo abantu benshi rero amasengesho aracyari ubwiru kuri bo, ntabwo bayazi n'ingaruka yayo. Mwumvise meditation yacu? Dufata iminota 5. Iba byita umva muri siyansi babyita problematique. Iyi ni problematique rero mukwiye gushakisha igisubizo. Amen. Ni problematique mukwiye gushakisha igisubizo. Iyi bayita problematique muri recherche scientifique. Amen. Iyo ukoze ubushakashatsi mu rwego rwa kaminuza ukandika n'ibitabo, yaba teze yaba memoire, hari ikintu bita ukwiye gushakisha d'abord problématique. Ni ikihe kibazo? Ntakuvuga kuvuga ndashaka diplome twagezaho nandika ngiye kwandika. Ukwiye gushakisha ikibazo. Hari ikibazo ikiniki nshaka gukuraho kugira ngo nanjye nza propose ibisubizo. Amen. Jewe nandika igitabo cya license nakoze ku rukiko rwa CPI ICC. Mujya mwumva? Urukiko mpuzamahanga.
ruri hariya lahe mu Buholandi. Amen. Problematike yanjye yari ihe mu kwandika igitabo. Naravuze ngo la problématique de la force de contrainte de la CPI. Nuvuga ngo ni gute urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rushobora kuzuza inshingano zazo rudafite ingabo, rudafite na polisi. Ntibishoboka. Ruzasuzugurwa. Rumva ko jewe nasurebye ikibazo kandi byaragaragaye. Hanyuma mu nyuma rero natanze proposition uko ikiye kumera. Ayibise nibyo bita problématique. Nibyo bita problématique. Hano hariho problématique hano. Muri aya magambo rero yavuze hariho problématique hano. Problématique mugiye kuyimenya. None se problématique ari jambo yitwa problème. Problème se ni mubizi yaryo. Ngo ni problème kabisa. Mujya mu nyuma se. Nta problème ubonana. Irahari. Ni gute Imana isubiza ibyisabwa ariko ikabura abantu benshi bayigana. Iyo ni problématique yacu. Niyo tujyanye imbere y'Imana rero. Twitekerezeho. Naneho tuza kudegaja rero ibyo dusengera kugira ngo abantu benshi bayigane. Amen. Tujye imbere y'Imana. Uwaremye ijuru n'isi iboneka n'ibitaboneka, wowe ubeshaho byose mwami, wowe waduhaye izuba rikaturasira twebwe ari mu isi, mu bice byose iyo rirashe rizana ubuzima. Mwami ni wowe rurema. Ibindi byose byitwa imana n'ibisengwa n'ibigwamana, kuko Dawidi yavuze ngo ni wowe usubiza ibyo usabwa, ni wowe usubiza amasengesho. Ngo niyo mpamvu bose bakwiye kuza aho uri. Turi hano imbere yawe Mwami, ukomeze utwigishe kukumenya, cyane cyane utwigishe Mwami ubwiru buri mu masengesho. Nisuzagereho natwe ducike intege nk'abandi, ariko dusenge Mwami mu buryo tugenda twagukirwa mu masengesho. Ubuzima bwo gusenga bwubakwe muri twebwe, bwubakwe mu itorero ryawe. Suka umwuka wo gusenga mu itorero ryawe, umwuka wo kwinginga no gushima, kuko Mwami ni iteko ryawe ngo mube maso kandi musenge ibihe byose, kugira ngo muzahabwe imbaraga zo guhagarara imbere y'umwana w'umuntu mudatsinzwe. Urakoze rero Mwami, ibyo twisabiye n'ibyo dusabiye n'abandi bose abitirwa izina ryawe. Mu izina rya Yesu kangure imyuka y'abari mu itorero ryawe, nk'uko wakanguye imyuka y'Abazorobabeli n'Abayosuwa mutambyi mukuru n'Abayuda, bariya bavuye mu bunyage bageze iwabo, Satani abashyira mu bitotsi byo mu mwuka, bibagirwa ingoro yawe. Byabaye ngombwa gukoresha abahanuzi nka Bagayi na Zakariya kugira ngo bakangure. Barakangutse baba mu bitotsi, noneho bamenya yuko bari kure yawe, batangira kwita rero ku ngoro yawe. Natwe Mwami mu itorero ryawe ukangure mu mwuka abantu bose basinziriye, mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Naro ndeba mu Cyongereza iri jambo icyo rivuga, nibiye nababwiye, rivuga amasengesho ngo you who answer prayers. You answer prayer. You who answer prayer. To you all people will come. Nyumva se? Ngo wowe usubiza amasengesho ngo abantu bose bazaza huri. Umva bihwanye na mu Gifaransa ngo ô toi qui écoutes les prières,
hano mu gifaransa ngo tu écoutes mais tu réponds aux prières, tu exauces, voilà. Hein? Ô toi qui exauces la prière, tous les hommes viendront à toi. You who answer prayer, to you all people will come. Bon, abantu bazaza aho uri kukusubiza amasengesho. None twasanze yuko ntabwo tubona abantu birukanka mu maso h'Imana bayituye baremereye ibibazo bafite. Mu ijambo rimwe rero amasengesho ni nkaho nta gaciro afite, ariko si ukuvuga ko atagafite, nuko batarasobanukirwa amasengesho aricyo nayo dushaka kubona. Imana ishimwe. Ariko urumva ko Dawidi yarahamije ko Imana isubiza amasengesho. Nimba rero nta bantu benshi bayigana, si uko idasubiza amasengesho, ni ukubera ko amasengesho ubwayo afite ubwiru bwayo. Hari umuntu yitwa Saint Ignace de Loyola. Yaravuze ngo prier c'est parler à Dieu comme un ami parle à un ami. Gusenga ni ukuvugana n'Imana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye. Muri Kiliziya Gatolika uyu Saint Ignace de Loyola umunsi mukuru we bawufeta le 31 juillet. Ni ukuvuga ngo itariki 31 z'ukwa karindwi niho Kiliziya Gatolika igira umunsi mukuru wa Saint Ignace de Loyola. Ninde? Amen. Saint Ignace de Loyola, il est né en Espagne au XVIe siècle. Uyu Ignace yavutse muri Espagne mu kinyejana cya 16 dans une famille noble. Umuryango ni famille noble hajeniki imfura. Umuryango uri hejuru utari mu byo bita les roturiers ni rubanda. Bango bari mu société yo hejuru. OK? Donc il rêvait de s'illustrer dans la chevalerie. Yari afite inzozi ze zo kuzaba muri abo bagendesha amafarashi bwami n'ibiki byose. Mais Dieu l'attendait ailleurs. Ariko Imana ifite gahunda yindi. Après moult péripéties, il se convertit brutalement et fonde quelque temps plus tard la Compagnie de Jésus, encore active aujourd'hui. Nimubona umuryango witwa la Compagnie de Jésus, ni Ignace de Loyola niwe wawushinze. Uri mu bihugu byinshi ku isi. Uriwe yavuze amagambo ngo kugusenga ni ukuvugana n'Imana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye. Wabibise? Kandi ngo yari umuntu w'amasengesho. Ngo Saint Ignace de Loyola a marqué l'Église et sa méthode de lecture et de contemplation. Tu veux kwiga no contemplation? Lui-même a eu une vie pleine de rebondissements. Ngo baramuziho nk'umuntu, amen, wagiraga ibihe bidasanzwe byo gusoma ijambo ry'Imana, kuritekerezaho no gutekereza ku Mana n'imirimo yayo. Urumva ko ibyo biba gusa ku muntu afite umwuka wo gusenga. Ntabwo ushobora kuba umuntu aba muri contemplation, aba mu bihe byo gutekereza ku Mana, gutekereza ku byiza byayo yaremye, gutekereza ku ijambo ryayo, gutekereza ku neza yayo, ku bwiza bwayo, ku gukomera kwayo, utari umuntu w'amasengesho. Ntibishoboka. Rero Saint Ignace de Loyola yari umunyamasengesho, nawe arahamya ko gusenga ni ukuvugana n'Imana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye. Niko Ignace de Loyola yabivuze. Saint Ignace. None rero mvandimwe, ujye uvugana n'Imana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye?
icyo ni ikibazo cyawe ukwiye gusubiza. Ujya uvugana n'Imana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye? Icyo ni ikibazo ukwiye gusubiza. Kuko hari abasenga Imana ya kure, Imana itwika, kugera kuri rwego aho usenga Imana nk'inshuti yawe uba waranyuze muri za ntambwe twavuze. Amen. Kumenyana, gusabana na intimité yo kuba inshuti. Umwe rero Ignace de Loyola, Saint Ignace de Loyola, wera amaze kugera urwego gushuti Imana. Kuko yari inshuti ye rero yanezerwa cyane no kugira ibihe byo kubana n'Imana. Ari tuzana ku ngingo ya kabiri. Tumaze kumva ko gusenga ni ukuvugana n'Imana nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye. Ni ukuvuga ngo nta gisika kiri hagati y'abantu b'inshuti. Umwe wese arisanga ku wundi, arisanga imbere y'undi. Ntabwo bishishanya, ntabwo bakekana, ntabwo batinyana, kuko ni inshuti. Amen. None ingingo ya kabiri nanditse ni même au sein des souffrances du monde Dieu est là. No hagati y'imibabaro iri mu isi, y'ingorane ziri mu isi, y'amarira ari mu isi, y'ibibazo biri mu isi, ngo Imana ntibibuza ko iri hagati muri ibyo byose. Ubwo si ubwirura? Ni gute Imana y'urukundo yaba iri hagati y'ibintu uno munsi tubona mu isi bikuye umutima? Nurebesha amaso ushobora kwibaza ko Imana yibereye mu ijuru, isi yarayitereranye, yabaye urubuga rwa Satani n'amadayimoni. Kuko ni ibintu n'intambara, n'impuha z'intambara, n'ubwoba, n'ibyago, n'ibiki byose. Urabona isi nuyifata mu buryo bwa rusange, sibyo? Ntabwo wavuga ngo hagati yayo hari Imana y'urukundo. Nimurebe imfubyi, nimurebe abapfakazi. Dore indege ya Boeing yavaga mu Buhindi ijya mu Bwongereza yagize impanuka, abantu hafi 300 barapfa, harokoka umuntu umwe, bose barapfa. Harimo abantu b'ingeri zose, harimo abadantiste, harimo abanyapolitike, harimo abacuruzi, harimo abanyabwenge, harimo abantu batandukanye. Buri imiryango iri mu kiriyo n'ibyo bihugu by'abo bantu. Hari n'umumédecin dentiste canadien nawe yari muri iyo ndege nawe yapfuye. Urumva rero tukareba Afghanistan ibintu byabayeho, ukareba Iraq ukuntu yashwanyutse none munsi ibibazo, ukareba Gaza ibyo biraba, twana turwanirira ibyo kurya bari baraservariya, ukareba Ukraine ukuntu cyari igihugu cy'igihangange gifite ubukire buhambaye, cyubatswe mu binyagihumbi kigasenyuka, kikahinduka amatongo, abantu bagahunga bakanyanyagira mu bihugu by'Uburayi, bari bafite ubuzima bwabo. Ukareba na Afurika yacu nayo n'ingorane zayo, ukareba Aziya nayo yakure, Burasirazuba, ibyo biraba mu bigo ya Pacifique. Ukareba hari ikibazo cya Taiwan, Ubushinwa, ukareba Korea y'Amajyaruguru. Ahantu hose ibibazo. None ukumva ngo Imana iri hagati y'ibyo, Imana y'urukundo. Wowe wumva bimeze gute? Ibyo bintu wabihuza gute?
niyo mpamvu mbahaye iminota 5. hari ikintu bita teodise. Teodise ni ukuvuga ngo ni ugufata defense y'Imana, kudefanda Imana. Ntabwo mbasaba mudefanda Imana, nashaka mwebwe aho mugeze kumenya Imana muhite muyihuza n'iyo reality tuvuga, hanyuma wowe ubwawe ubashe kuvuga ati ngewe mbyumva gutya. La théodicée, c'est la doctrine théologique qui défend Dieu. Impamvu ibyago bihari ni kubera ko abantu bateye Imana umugongo. Iyo urakora gutyo urakora théodicée, uraba avoka w'Imana. Simbasaba kuba avoka y'Imana mu mwanya. Iyo théodicée muyishe ku ruhande, wegenda nk'umuntu ukijijwe umaze kugira aho ugeze mu kumenya ijambo ry'Imana, ubifatira ibyo bintu ubishyira imbere yawe. None wowe ufata umwanzuro tigewe rero mbona bimeze gutya, bishobora kuba ari ibi. Toujours rya jambo ngo igiye uko mbyumva, kuko nawe afite uko abyumva. Tufate iminota 5.